Gerard Mbabazi ni umwe wafite ubunararibonye mu itangazamakuru ryo mu Rwanda, cyane cyane mu byerekeranye n'imyidagaduro, aho yarikoze mu bitangazamakuru bitandukanye. Muri iki kiganiro tugiye kureba ku mateka y'uyu mugabo. Ndi Berarime, mbaha ikaze muri Menya Byose uyu munsi. Rweme Mbabazi Gerard, uzwi nka Gerard Mbabazi, ni umunyamakuru ukora umwuga w'itangazamakuru, akaba n'umukinnyi wa filime. Rweme azwi cyane mu itangazamakuru ry'imyidagaduro n'ubuzima rusange. Yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani n'umunani, avukira mu bitaro bya kaminuza i Butare, akurira i Nyaruguru, nyuma y'umukiri i Butare. Avuka kuri se Mbabariye Siriane na nyina Kangabe Helena mu muryango w'abana benshi barenga icumi. Ise na nyina bakaba bakomoka mu karere ka Nyaruguru. Gerard yize amashuri abanza icyarwa mu mujyi wa Huye, aho kuva akiri umwana muto yakuze afite inzozi zitandukanye, harimo kuzaba umunyamakuru, kuvugira abababaye cyangwa kuba umuganga. Gerard yakuze ari umwana ukubagana, gusa yageze mu mashuri yisumbuye arahinduka aba umwana witonda. Mu cyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, imibare yaramugoye, bituma akomereza mu ndimi, byatumye inzozi zo kuba umuganga zirangiriraho, intambwe ze zigenda zigana mu itangazamakuru. Asoje amashuri yisumbuye muri Kristu w'i Nyanza, yagiye muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, ajya kwiga itangazamakuru n'itumanaho mu mwaka wa 2008 kugeza mu 2011. Mu mwaka wa 2008 nibwo yatangiye gukora nk'umunyamakuru w'umukorerabushake kuri Radio Huye. Iki gihe yarasoje amashuri yisumbuye, gusa ntabwo yahamaze igihe kinini, yakoze amezi atatu, kuko muri uwo mwaka yatangiye kaminuza ahita anakora kuri Radio Sarusi kugeza mu 2010. Aha kuri Sarusi yahembwaga 25,000. Aya mafaranga bakaba barayitaga UNESCO. Rweme yavuye kuri Radio Sarusi yerekeza ku Museke nk'umwanditsi. Aha yahavuye ajya ku kinyamakuru Igihe. Icyo gihe cyashakaga abakozi batatu, we n'inshuti z'ebyiri bakoraga nk'abanditsi, ariko Gerard akaba n'umuyobozi w'ibiganiro bya Igihe TV ikorera kuri YouTube. Aha yahembwaga amafaranga 250,000. Mu mwaka wa 2012 yasezeye ku gihe yinjira muri Kigali Today. Yatangiraga icyo gihe Kigali Today yakoze rekrutoma ishaka abakozi bashoboye. Gerard nawe bamuhitamo, bamugura akayabo nk'uko bagura abakinnyi, atangira yandika, birangira akoze no kuri radio. Mu ntangiriro za 2014, ku itariki ya mbere Mata, yakabije inzozi yari afite kuva no mu bwana, aho yinjiye mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Icyo gihe bashakaga abakozi batatu ba Magic bakora ikizamini aratsinda, atsindana Nita Pendo na Ernesto. Kuri RBA yamenyekanye cyane mu biganiro bitandukanye bya Magic FM, Radio Rwanda muri Samedi Detante na Televiziyo Rwanda RTV, by'umwihariko mu kiganiro Zoomini cyakunzwe cyane mu gihugu kubera abatumirwa bacyo babaga babazwa n'uyu munyamakuru ku buzima bwabo bwite. Aha twavuga nk'ikiganiro yakoranye na Pastor Ezra Mpyisi, Honorable Rucagu Boniface, Honorable Tito Rutaremara, Pastor Antoine Rutayisire, Honorable Odette Nyiramirimo, bose ni bamwe Aime, umwanditsi Yolanda Kagasana n'abandi benshi. Rweme yamenyekanye cyane mu biganiro bya Radio Rwanda, yakaba ari radio yakuze yumva, kwisanga kuri iyi radio mu biganiro nka Samedi Detante byawe nko kurotora inzozi ze. Yatangiye kugira ari umwana w'imyaka itanu ubwo yatangiye kujya afata amajwi abandi bana bari baturanye n'umuryango w'icyarwa mu mujyi wa Butare, ubu ni mu mujyi wa Huye. Rweme kandi ni umunyamakuru winjiye ku murongo wa YouTube, afite ikiganiro atambutsa kizwi nk'Inkuru Yanjye. Iki kiganiro Inkuru Yanjye cyabaye umwanya mwiza wo kuganira n'ingeri zitandukanye z'abanyarwanda. Ajya gutangiza ikiganiro yakunze kumvikana mu itangazamakuru, avuga ko u Rwanda ari igihugu cy'imisozi igihumbi ariko kandi cy'inkuru ibihumbi, kandi ko zose zigomba kumenywa n'isi. Rweme kandi ni n'umukinnyi wa filime, yakinnye filime zirimo yitwa Jabo, yakinnye mari we mukinnyi w'Imena witwaga Jabo. Iyi filime yasohotse mu mwaka wa 2013 nubwo atongeye kugaragara muri sinema kuva muri uwo mwaka. Rweme avuga ko bikiri mu mishinga ye yahazaza. Rweme Mbabazi ni umugabo wubatse, yashakanye n'Uwase Alice tariki ya 5 2021, basezeranye imbere y'Imana muri Kiliziya Regina Pacis Remera, bikozwe na Padre Alexis Ndagije Imana, byabanjirijwe no gusaba no gukwa. Iri sezerano barihanye nyuma yo gusezerana mu mategeko kwa 12 Werurwe 2021, aho basezeraniye mu murenge wa Kimihurura mu mujyi wa Kigali. Urugo rwarabahiriye, babona n'urubyaro.
Mbabazi Gerard n'uwase Alice bafashe umwanzuro wo kubana nyuma y'imyaka igera kuri 3 bakundana. Ubusanzwe mu nyamakuru ntabwo yakunze kumvikana cyane mu nkuru z'urukundo kuko yahisemo kubigira ibanga, yatunguye benshi ubwo mu ntangiriro za 2021 yasoraga impapuro z'ubutumire bw'ubukwe bwe. Ubukwe bwabo bwabaye nyuma y'amezi abiri, ubukwe bwabo busubitswe kubera ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Ubukwe bw'uyu munyamakuru bwari buteganyijwe kuba tariki ya 31/2021 na tariki ya 6/2021, gusa bwabaye kuwa 5/2021. Mu kiganiro yagiranye na Igihe, Mbabazi Gerard yavuze ko we n'umukunzi we batangiye gukundana mu myaka 3 yabanjirije kubana kwabo, bakaba barahuriye mu misa. Yagize ati "Byabaye umugisha kuri njye, twaburiye ahantu hakomeye cyane, na ahantu hadasanzwe, na ahantu hakomeye n'uyu munsi. Iyo mbyibutse mvuga ko ari Imana yaduhuje." Yakomeje agira ati "Twahuriye mu rusengero, turi mu masengesho. Umunsi umwe naravuze ntiwajya mu misa, njyayo nimugoroba duhurirayo." Bimwe ku byabaye kuri uyu mugabo nuko ku mugoroba wo kuwa 6/2021 ku mbuga nkoranyambaga hakwirakwiye ubutumwa bubikuye umunyamakuru bwavuga ko yagonzwe n'ikamyo agahita apfa. Umuntu watangaje urupfu rwe yabinyuje kuri Facebook, aho yavuze ko yakoze impanuka yerekeza Kamonyi aho yagonzwe n'ikamyo. Yandika ibi, yagize ati "Rest in peace kuri Gerard Mbabazi wa Magic FM. Ubwo yajyaga Kamonyi ikamyo iramugonze, agera kwa muganga ashizemo umwuka, nta kundi niyo si turimo." Nyuma yo kutabyitaho ibi, Gerard Mbabazi abinyuje ku rukuta rwe rwa Instagram yaje kubihakana, ahumuriza abanyarwanda n'abakunzi be ko ari muzima kandi ko nta kibazo afite, ndetse ko ribu ikwiye gukurikirana abantu baba batanze amakuru nk'ayo. Gerard Mbabazi yagize ati "Aya makuru nari nayirengagije, ariko nyuma yo kora abo yagizeho ingaruka mfashe umwanzuro wo kuyanyomoza, ndiho ndi muzima. Abakora ibintu nk'ibi ribu nabo iyi bakurikirana, murakoze." Gerard yavuze ko mu itangazamakuru umuntu areberaho ari Oprah Winfrey ukora ibiganiro bikora ku mitima y'abantu, agahumuriza abababaye, agatanga inama, akanahugura abantu. Gerard akomeje akazi akomeza abababaye, ahugura, ateza imbere imyidagaduro n'ibindi. Ikiganiro kuri Gerard Mbabazi tugisoreje aha. Ufite igitekerezo ku muntu wundi twaganiraho cyangwa indi ngingo, watwandikira muri comment. Hello, uyu munsi ndifuza ko tuvuga ku cyo twita self confidence cyangwa kwigirira icyizere. Iki ni kimwe mu bintu ubura mu buzima, ukabura byinshi cyane, ukabura ukwizera, kuko nyine ntawe ushobora kukwizera utiyizeye, ntawe ushobora kubona imbaraga ziri muri wowe utigeze uzigaragaza, ntabwo wazigaragaza kandi udafite icya kindi twita icyizere cyangwa kwiyizera muri wowe. Benshi cyane babuze amahirwe mu buzima bwa kuko batigira icyo twita self confidence, kwigirira icyizere muri bo. Iyo utigira icyizere nta n'umuntu ushobora kukugirira icyizere. Boss ugukoresha ntashobora kukugirira icyizere, uwo mwashakanye ntashobora kukugirira icyizere, umuvandimwe wawe ntashobora kukugirira icyizere kuko ntabwo usohora ibikurimo. Ariko iyo wifite icyizere ni hahandi n'imbaraga zikurimo zibasha gusohoka. Uzi kwa kundi utigira icyizere, uzi imbaraga uri gupfukirana ni nyinshi cyane. Uyu munsi rero haguruka utangire wikoreho mbere yo kujya mu bandi, mbere yo kujya mu kazi, ubanze wikoreho. Usohore ya self confidence, usohore cya cyizere kiri muri wowe. Abenshi dutinya gusohora icyo cyizere muri twebwe kuko nyine tutigeze tubitozwa, kuko hari uburyo twagiye dupfukiranwa kuva tukiri abana bato cyane. It's possible ko uyu munsi watangira kwiyizera, watangiye kwizera imbaraga zawe. Rero uyu munsi birakunda, none abikora nawe kwica, nugerageza kwiyizera ati "Bamba nase none nahindutse." Ntibibareba, ni wowe nawe, nta wundi muntu mugomba kurwanira umwanya wo kwiteza imbere, ni wowe ugomba kubikora.